Oliva wasanze ari umukobwa uri romantike kuri wowe? Oliva ni umukobwa mwiza. Noneho ikindi ni umwana mwiza kuko iyo bavuze ubwana bwiza, ubwana bwiza ni umutima wa mwimbere. Ntabwo ubwana bwiza ari isura y'inyuma. Hari abaguca intege ati wenda uriya nta kintu ashoboye ku bijyanye n'izo gahunda uvuze. Izihe? Wenda zo iby'umugore n'umugabo bakora kugira babyare wenda. Bakora ibiki? bararyamana kuryamana wenda kaba ariko tubyita cyangwa se gutera akabariro. Hari abavuga ko rero fils bitewe n'uko angana n'iki n'iki atabishobora, ariko ntago njye ndabizi neza ko yabasha kuko ni Afrimax TV online generanguja neponsa byumva mumeze neza aho muri hirya ni rumwe mwahisemo kudukurikirana n'abatarabihitamo ndabizi neza ko nubonino interview yacu cyangwa ikiganiro tugiye gukora biraza kukorohera biraza kuba byiza kurutaho murabizi ntibijya bintwara umwanya mwinshi kubaha ibirori nta protocole nirirwa nyuramo bitambikora ko kanya mfite abatumirwa babiri ntangiranye nabo tuganira muraho neza. Muraho neza. Ndamakuru. Imeza cyane. Abantu badukurikiye neza neza buri barifuza kumenya umunsi turimo turaganira nande. Akanjye banyita Mudahigwe Emmanuel. Ariko abantu benshi banzi ku izina rya Fils. Cyangwa se Rutitiba. Rudahigwa. Mudahigwa Emmanuel. Nuvuga ngo Mudahigwa Emmanuel umuntu akikubona byagora guhita umuntu atandukanye. Uretse ko numvise izina ntakubeshye pe. Kuvuga ngo uyu ni umugabo, ni umusore, ni umukobwa, byagorana mbese. Dufashe ndaduse n'ababyumva neza. Mbo nyine nta kundi nabikubwira njyewe ndi umugabo. Nitwa Mudahigwa Emmanuel. Hanyuma ndi umugabo ujuje ibyangombwa. Ibyangombwa byose biruzuye cyane rwose. Aho turaza kuhagaruka nyuma. Hanyuma izina Rutitiba ryavuye rya Jeride. Rutitiba ni filimi ndimo ndakina mo niho narivanye, niho barinyise. Ni filimi yitwa Isereri ndi gukina kuri Flash TV kuwa kabiri no kuwa kane. Niho barinyise. Ubundi Fils niswe na papa na mama. Hanyuma Fils niho ndakurikinisha mu mafilimi menshi atandukanye. Hari filimi ukinamo yitwa Rutitiba. Turaza kugenda tubigarukaho. Hafi yawe hari umukobwa bigaragara ko ameze neza nawe cyane yatwibwira witwa Uwamahoro Olive. Uwamahoro Olive. Mpuye namwe numva ngize amatsiko nyine yo kuganira namwe, ariko hari n'inkumba afiteho Fils. Waba uri mu bihengo by'urukundo rwiza, uri no hafi kurushinga cyane rwose. Ni vuba ahangaha. Tuzabatumira. No, Fils iranze umbwize ukuri byaje bitubundi. Yitwa Olive. Olive na Fils bahuye bate, ubundi bimeze bite? Twese dukina sinema. Twarakundanye nyine, ariko twe twamenyanye mbere ya sinema. Mbere y'uko we uko nge mazemo imyaka myinshi, wamazemo imyaka mike. Twamenyanye mbere y'uko njyewe ntangira gukina sinema. Fils rero jye buriyo ndeba umuntu niyo nganira n'abantu raza kwihangana nyine, nayo njya nicara numva njye ngira ibibazo byinshi. Ninza nyine kugira byinshi nyine ze kunyihangana. Fiyo, ufite imyaka ingahe? Ufite imyaka 34. 34. Wari ukiri ingaragu, ubu nibwo uteganya kurushinga? Cyane rwose. Navutse 86. Imyaka 34 ko ari myinshi, wakererejwe n'iki Fiyo? Mbo, gukererwa ubushake tu. Oya, umbeshye. Ntabwo nyambeshye. Oya, hano tuze kubwizanya ukuri. Buri abantu bakurikira Freemax bakunda umuntu babwiza ukuri. Wakererejwe n'iki? Mbo, kutabyiyumvamo. Ngira ejo ndi hari umuntu wambwiye yuko abakobwa bose bakubengaga. Ngiye noneho nanabikwibwira. Ngiye bambenga se. Yego, barakubengaga. Oya. Ahubwo ubwo nibwo nza kuza kubaza neza Oliva, we yagukunda iki? Oliva ndaza kumbaza amenye icyo gukunda, ariko ubundi abakobwa benshi ngo barakubenga. Oya. Nta mukobwa wambenga njyewe. Ntibirakubaho? Oya. Ni ukuri kwima, wallahi ntabwo nyambeshye. Urabeshye kandi ntukabeshye. Ngiye ni umusiramu sinyambeshye. Ubuze abasiramu bose ntibabeshye? Bose siko wenda bavugisha ukuri 100%, ariko iyo umusiramu avuze ngo wallahi ntabwo yakubeshye kuko abarahiye ku Mana, kandi twebwe twemera Imana imwe.
ni kwa kundi kwanjye sinifuza yenda ko kuza kurengera ariko se imbere ya Oliver bura nta bakobwa mwigeze muteretana kucyo tabashimye cyangwa kukibo batagushimye ku myaka 39 mbono ngewe ngewe na ye nabaye Burundi ahantu bita muri quartier asiatique mbomba yo imyaka 3 kanyuma mu kuba y'imyaka 3 eh aho muri quartier asiatique niho naje guhura n'umukobwa turakunda na w'umurundi kazi ariko nkabona nyina adashobotse ankuru moji ankwe inzoga kandi ngewe byose ntabyemera ubwo rero bita biba ngombwa ko ndekana nawe eh ariko nagiye nkundana n'abandi bakobwa benshi ariko ni nge wabangaga bitewe n'imyitwarire eh Oliver rero naje gusanga ari umwana mwiza nge rero harandi makuru mfite ngo icyo gihe cyose nubugomba nuko umuntu nyina babyumva n'ibyo byatumye ngenzura hano nazagusanga ntuzi za gahunda zacu twita gitumo ntabwo nigeze nifuza kubikora kuri wowe nifuje ko nazagusaba tugahura tukaganira hari abajya bavuga ku mbaraga nyine z'ubugabo kwa kundi nyine kubasha nyine kwita ku mugore bya bindi by'abashakanye cyangwa se imibonano mpuzabitsina musa ni neza eh ni neza nta kibazo ngaona ni fresh oya mbwira neza ntabwo nkubeshya da bigenda bite biba ari sawa nyine kwaje kwaje nyine ubwo ni gute se musaza bose hari icyo utumva oya nta rugo rumise nyine mbwira ihangane rero ngo utabyumvise ngo barakubengaga kubera gukeka ko nyine ngo bitaye oya nta mukobwa numwe wigeza mbenga nukuri kandi uko niko kuri kwanjye nta mukobwa wigeza mbenga uko ngiye sinkunda guteretana cyane kubera icyo utabikunda mbona cyane cyane ko iyo umukobwa agushyize mu rukundo cyane aragufata nyine akakwifatira nimba wari ufite ijana ku ijana ku buzima bwawe ugasanga we ubwi wagize nka 60% mu kugufata none se ubundi ntabwo isezerano riba ariko mugomba kubuhuza kandi nyine mukabuhuza nyine n'ubundi nyine urumva agufata mbere yuko mushingirana nyine ndashaka n'umuntu kumenya mbere yuko mushingiranwa icyo gihe ubuzima bugomba gutangira kumwereka bwose kugira ngo yumve ko bizahura n'ubundi n'igihe muzaba mubana none se sibyo oya nibyo ariko mbere yuko mugiye mutari mwasezerana nta mpamvu nta mpamvu nimwe rwose ubwo si icyizere cyazava he mu rukundo icyizere kizera bagomba kukikugirira kuko nubundi biba ari ngombwa ko akikugirira eh ariko buri uzarebe none se kubera iki nimba ari byo uri kuvuga kubera iki harimo umuntu twigeze kumva w'umukobwa kuko nge nari nanahari sinkuru numvishe sinago ari inkuru nigeze niyumvira nge nari impari umukobwa ahanuka hejuru kuri ya etage yo mu mugi urumva yo wa musaza wapfuye urumva ara kwa makuzi arahanuka yikubita hasi ye nari impari ye uriya mukobwa yamanutse kuri etage ureba n'amaso impari nanirebera n'amaso biroroshye rugende ukumbwira uko byagenze urumva none ubwo urambwira rese uriya mukobwa ariyanze kucyura muhungu yari yamwanze se none se uriya mukobwa agiye kujya hejuru ya etage ari uko atamuhaye umutima wiwe wose Okay aho ndahumvise hanyuma uwo kwa ruhari wabonye byaragenze bitubundi ukuntu ngiye nabonye byagenze umukobwa ngiyewe ntago nigeze mubona yurira ariko namubonye ari hejuru n'amaso yawe uramureba naramurebaga n'amaso yanjye ari hejuru ndamureba arangije yurira arurira akandagira kuri bene twa twuma baba barashyizeho dutangira abantu ahita simbuka ahita manuka no hasi ngo po ye ntago yesi no hasi ngo po ntago yesi apfa akabigase ko akeza n'ukuri n'amaso yewe warabirebaga narabirebaga nuko nandi nanamwegereye ntago yahise apfa ko kanya kuko yaravugaga ariko gake akoka katari kuza wigeze umva nk'akantu gato yaba yaravuze yaravugaga nyine yashaka kuvuga
yaravuga sinzi ibintu nashaka kutubwira koko twari benshi yaravugaga twajya kumva tuhapijwe rikanga gusoka kubera iki umwuka we uri kumushirana warabonye ingingo ze waramurebaga wabonaga yari yangiritse byari ntago yari yangiritse yarameze gute ako yari yangiritse mu imbere kuko yazanaga maraso menshi amuvuye mu imbere ariko yaraguye inuza inuza igufwa ryo mwize bene uri gufwa rya bene hano mwivi nje noko na gufwa nyene mfite rigaragaza urumva rirashoka muri make uri amukoga yapfuye nabi gusa ngewe ikintu nasaba abantu bareba iki kiganiro abantu abakobwa bajye bihangana nibakajya babaza abasore kandi nabasore nibajye bihangana nibakababaza abakobwa uko Prince uzababaza uriya mukobwa urimo uramwicirana avenire Prince uzababaza uriya muhungu urimo uramwicira avenire ni ukuvuga ngo ibyo bintu ntabwo ari byiza rwose abantu turi abantu twese ariko nimba umuntu yagukunze yego wenda hari igihe umuntu agukunda ukumva wowe utamushaka muri wowe ariko se kuki ugiye kumwereka ko utamushaka mwereka ko mushaka ariko ugenda mwivanaho gake gakeya sibyo kuko hari abakobwa baba barasariye abahungu nyenda bizi neza byigeze bibaho nawe umukobwa akagusarira nanjye byambayeho rwose ubyo gihe byarangiye bite rero byatangiye bite rero ni umukobwa ahantu bita mukanserege arambwiraga ngo arankunda ngo uburyo nyine amafilimi n'ibiki n'ibiki urumva mbo ariko njye ntago nigeze mwanga ngeramujyanye gake gakeya mbibwiye mbiganiriza kuri mama we kuko yararaga atariye ngo aranshaka n'iki kandi nanjye nabaga nibere mu biraka nagiye mu ntara tugiye nari ndi gukorana na Kanyombya nari ntarinjira no mu idini ya Isilamu turi kwamaza ipetisko peti mitsingi ubwo akajya ahora aramamagara ngo rwose ngo ndagushaka arinda ageraho naho ajya mu bitaro urumva iyo mubwira ngo hagikobwa ngo uranshaka iki ngo ndakwiyamye ibiki n'ibiki umukobwa abandi yari gupfa cyangwa akajya kwiyahura ariko nagumye mubwira ati sheri humura nzaza rwose humura kananjye ndagukunda bigenda bituma acururuka noneho igihe naviriye mu ntara nahise njya kumureba andirect njya kumureba ngiye kumureba turaganira agenda nyine amvaho gake gake iminsi twagiye tumarana amvaho gose yakuvuyeho mu biganiro twa yangiye amvaho nyine gake gake aha ubwo rero reka tugaruke ku byatugenzaga Olive wasanze ari umukobwa uri romantique kuri wowe gutana Olive ni umukobwa mwiza noneho ikindi ni umwana mwiza kuko iyo bavuze ubwana bwiza ni umutima wa mwimbere ntabwo ubwana bwiza ari isura y'inyuma Olive sinzi nimba biri bunsabe kukwegera hari cyangwa uri businigira hafi gakeya kugira ngo ubaze Olive fisi ubona ari umugabo bizavamo ya bizavamo nta kibazo ugute kuko iyo umuntu agukunda nawe umukunda numva nta mpamvu yatuma bitavamo utari wimbwire neza reka nkwegere neza hano kugira ngo mbashe kukumva neza fisi ubona bizavamo buriya ya bizavamo kuko ndamukunda kandi nawe ndabizi neza ko nkunda sure ya hari ibintu bibiri byubaka harimo kuba abantu bakundana hari na bwa buryo nyine bw'abashakanye urumva baba bagomba kubonana kubyara n'ibindi bifitanye isano byose urabizi fisi se ariko nabyo yabikora iyo muri mu nzira mugendana abantu bakubwira gute ugiye rero ku by'abantu bakubwira hari abaguca intege ati wenda uriya nta kintu ashoboye ku bijyanye n'izo gahunda uvuze izihe wenda zo iby'umugore n'umugabo bakora kugira babyare wenda bararyamana kuryamana wenda kabari ko tubyita cyangwa se gutera akabariro hari abavuga ko rero fisi bitewe n'uko angana n'iki n'iki atabishobora ariko ntago njye ndabizi neza ko yabasha kuko nagiye kumukunda nabanje kubitekerezaho cyangwa wagiye kumukunda ahubwo wamaze kumenya nimba bizakunda oya yego
urwo dukundana nje nawe ntago ari urwo ngurwo rwo kubanza gutestinga ibikeneye iki ukunze umuntu uramwizera naka kwizera ubundi mugakora ibyo mukora bitanashobotse bitewe n'urukundo rwaravuga ngo urukundo rwihanganira byose kandi rubabarira byose ubwo si bwo bukeka biruka buro rusenyori oya nje bitewe n'ukuntu mu rugo warugumamo cyane Oya narugumamo narugumamo tu ariko ndabizi neza ko bushoboye izindi karite nk'eshatu iyo yo tuyiveho ubyo ubona ko abona fisi bihuruka avuga tatatu nzahaguma nta wanahankura nizi fisi cyambere n'umwana mwiza sure yeah n'umuntu muganira nyine mugahoza ibitekerezo mukumvikana biraho ngaho akakumva akagutega amatwi nawe ukamutega amatwi ikindi abantu bakundana ntago bajya babura udukosa twa hato na hato iyo wakosheje gukoshereza cyane buriye ahubwo nta udakosa ashobora gukosa ariko iyo yakosheje agira umutima wo guca bugufi akubwira ati nakosheje aha naha mbabarire ukamubabarira kimwe uko nange iyo nakosheje ndagenda nkamubwira ati rwose sherera naha ibi nibi nakoze ibintu bitari byo ariko suri ntago bizongera akakumva kandi mugakomeza ubuzima bisanzwe woyo mukoshereje Nanjye musaba imbabazi na akambabarira tukakomeza. Ujye ubasha kumworohera. Bo, Oliver akugira kaheruka kumunzani ryari ntuze kuntereriwe aha ngaha ariko aheruka kumunzani ryari yeza bikubwira. Nje nago turabiganiraho. Akamenye nubiganira. Ase nk'abavandimwe n'inshuti zawe ntago bajya babikubaza. Ibiro afite? Icyangwa cyaje. Ntago navuze ibiro. Nyine giherukira. Bo, yende ubwo ni nk'abyubundi. Ari mu ijana na 20. Okay, urakoze. Reka mwegere fi. Nyamara mahitamo wakoze umenyere sawo. Ari ibanga rindi wibitseho hariya numvise rikomeye cyane. Bagize amahitamo meza. None se narimbanje kumwiseguraho gatoya. Ariko nyine wihangane nawe nyikubaze. Nabadukurikiye nabo uyumva bigize nu. Uheruka kumunzani ryari? Munzane. Nako nakubeshye mbo igihe mperushyira ku munzani icyo gihe nari n'inyabugogo gusa sinakubwira ngo ni ukwezi kunuko cyangwa ariko ni vuba tu uko namerukaho mfite ibiro iyo nguyu yaheruka nyine ibyo biro yavuze kera uko ubu byariyongereye nari mfite ibiro 120 ariko ubu maze kugira ibiro 130 bitanu okay bibari normal nta ngaruka bijya bigira ni neza gahunda zose ni neza nta kibazo rwose iyo abonye nk'akanya kaza mu rugo umwitaho neza bibi kuri cyane rwose ndabona yisase kumenya ari sawa none se invitation ni ryari n'ubukwe ni ryari cyangwa turategereza bimeze bite mbo ubukwe ni vuba tuzabatumira tuzababwira na Freemax TV tuzayibwira tubwire n'abafans bacu tubwire n'abanyarwanda bose muri rusange utangiana muri izo gahunda nkaza kwibagirwa fi byawe ndabizi nkurikije nuko nakubonye gahunda za rutiti bazo zimeze gute gahunda za rutiti ba rero mbo ni filime ndi gukinamo turi abanyamuryango twese ubundi yatangiye iyo filime ari yambata ariko ubu twese turi abanyamuryango niho bahise banyitira rutitiwa kuko mbata bari papa ariko mbata baramunzaniye baranzanye nyine ndi umwana mbata bamubwira ko bafite umwana w'imyaka 5 ariko hakaza njyewe umusaza noneho rero nkaza ndi rutiti ba papa nkamuzengereza nawe akanzengereza akajya nkubita hanyuma hari ikintu mise nifuza kukubaza wihuye n'abantu nko mu nzira ugenda bakaguhamagara rutiti ba ntabwo uba wumva utahise ubyumva neza nyine rutiti urumva n'uruzina ruvugitse nabi ariko nemera nkihangana inzira rirakubangamira ariko nuko ntakunda cyane rwose ndemera nkihangana nkapfusha tu okay
Ya reka rero yenda duhera hangaha dutanga inama ku bantu badukurikiye wahuye na benshi uyu munsi uri kumwe na Oliva niko numvise hari na gahunda nyinshi ziri imbere reka dusena batanga message imwe kuri wowe no kuri we hanyuma ubundi dusoze eh nta kibazo nguteze yombi dutanga abantu bambwirire ukuntu Oliva avuga ati nta kibazo na ukamureba ukavuga nta kibazo kandi unde akaba yakora akavuga ati basaye urabizakondara buriya buriya rero icyambere nababwira mwabantu mwe icyambere ni umutima ukunda nicyo cyambere ibindi birizana kuvango kuba ngewe nabana na sheri wanje nta kintu bintwaye rwose nawe nacyo bimutwaye okay rata Oliva kugira umugabo bajye bakubwira ko yitwa Rutiti bawumva nta Ah, Oya nati byo bitwaye ko nizina ry'akazi. Nizina ry'akazi ikintu kikwinjiriza buryo uko bakwita kose nta nyamba numva nacyo bitwaye. Abantu bashobora gusanisha urukundo rw'ukuri n'imiterere y'umuntu urababwira iki? Cye kumva kwenda ridashoboka kubimpamvu runaka. Bashobora ntabwo rumvise ikibazo neza. Yego, aha ngaha ndagufasha kucyumva neza. Yego. Hello? Kambanze ntega amatwi. Hello? Ariko rero no kumwitaba nta kibazo. Twebwe hano na mahoro masa. Na mahoro nta kibazo ariko y'umuntu buri yagwamagaye navuga. Ari zindi gahunda, ari zindi gahunda mwari mugiye ku itabuka ko turi mu kazi. Oya. Sasa. Hari ikintu nongeraho. Mu bikorwa turi gukora ubu ngubu muri uyu mwaka. Harimo filimi yitwa Gatumwa. Iyo filimi yitwa Gatumwa ni filimi y'umugabo witwa Peace Me Frapper. Urumva ni filimi y'umugabo witwa Peace Me Frapper. Ni filimi nziza. Na Oliva ari kuyikinamo. Mbo ni filimi nziza pe. Ndashishikariza abanyarwanda kuzayireba iyo filimi bakajya no kuri channel ya iyo filimi bagakora subscribe, bagakora na share na comment. Kuko bazaba badufashije kuko nyirizina nibo dukorera mwese muri iyo filime bitwa gute muri iyo filime ngiye nkina ndi umukozi wo mu rugo hanyuma nakubitwa bya danje hakabamo naho nyine mba narakunze umukobwa wa bosi ariko bosi akamfata nyine ndi kurunguruka umukobwa wari koga akanigagura bya danje akankubita inshyi nyinshi cyane noneho hakaba hari indi gukora yitwa Umugisha series nayo ni filimi nziza nzagenda nshyiramo abastari batandukanye bazayibona ariko ko abantu bose muzwiye mukina filimi gihe mwazagize nayo nkakina filimi buse kibura ntabwo nawe umukinnyi mwiza wa filimi ngaho se mbwira nzakubwira ukora umuti se musaza hanyuma ari n'indi filimi yitwa Gakondo series nayo bazayibona bajye kuri YouTube bandikemo Gakondo series hanyuma cano yitwa Fish TV barayibona ni kugenda nshyiraho amafilimi menshi atandukanye bakomeze barebe filimi zacu Okay, mwakoze cyane mbashimire kubwo uyu mwanya byasaga nkaho bitari byoroshye ariko iby'ingenzi nuko duhuye kandi tukabasha kuganira. Murakoze. Oliva wakoze cyane? Yego namwe. Okay. Ni Fisi ni Oliva mwabyumvise byinshi bavuga kubirebana n'ubuzima bwabo kubirebana na kariyeri y'ibyo babo mu buzima busanzwe nibo twaganiraga mbashimire namwe mwafashe umwanya kugira ngo mudukurikire kuri iyi nshuro turabizi neza ko mutuba hafi umunsi ku wundi mukomeze kubikora gutyo dukomeze tubibanemo neza natwe show nziza ibiganiro byiza tubibategurire umunsi ku wundi Jina Langoja Neponsa biyumva ciao